Turabasoje cyane mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye by'icano hitwa Hutu Tufite TV yacu yizewe. Njye nitwa Isabella Dusengimana, nongeye kuha ikaze mu isomo rya none cyangwa se mu kiganiro cya none. Twize uburyo bateka epinari ziryoshye, zimeze neza zifashe, uraza kureba video yatambutse. Hanyuma rero uyu munsi tugenda no kureba akamaro ka epinari ku muntu wahisemo kuzirya nk'imboga. Ese epinari ubundi abazemerewe cyane cyangwa se zifite akahe kamaro? Nibyo tugiye kurebera hamwe rero muri aka kanya. Mbahaye ikaze mwese kuri icano, niba ari ubwa mbere ugezeho tuguhaye ikaze kandi uruke kugenda ubanje gukanda kuri subscribe. Niba kandi nawe dusanganywe muri iri shuri, reka nongere nkwifurize ibihe byiza. Epinari rero ni zimwe mu mboga zihendutse kandi ziboneka ahantu henshi, hari nawe usanga zimejeje nko mu ikawa, mu rutoki cyangwa se munsi y'urugo ugasanga barazirya ariko ntibazirye cyane. Hanyuma rero ni imboga zigira ibibabi binini ugereranyije wenda n'izindi mboga rwatsi tuzi nk'amashu, idodo, zusanga zifite ibibabi binini kandi biremereye bimeze nk'aho birimo amazi. Gusa usanga abantu benshi bavuga bati epinari ni ukuziteka mu isombe, ndetse hari n'abavuga ko isosi ya epinari yarayo ngo ntabwo igishyushywa, hoya ntabwo ariko bimeze. Epinari rero ni imboga nziza cyane, dore ko tunazisanga mu byo kurya byongera ubudahangarwa bw'umubiri. Hanyuma ni imboga zikungahaye ku myunyungugu, zikungahaye kuri vitamine zitandukanye, intungamubiri zinyuranye, byose bikagirira umubiri wacu akamaro gakomeye. Ni isoko nziza kandi y'umunyu ngugu wa potassium, manganese, zinc, magnesium, ubutare ndetse na calcium. Dusangamo kandi vitamine A, dusangamo vitamine B, dusangamo vitamine ariko B zitandukanye, B, E, B, D, B3, B6, B9, vitamine C na vitamine K. Ntitwareka kandi kuvuga ko muri epinari dusangamo na beta carotene, dusangamo lutein ndetse na zeaxanthin ndetse na chlorophyll. Gusa muri epinari nta binure dusangamo byinshi. Epinari wazirya muri salade cyangwa ukazirya nka salade, epinari wazirya uzitetse cyangwa ukaziteka nyine kuri bwa buryo nabigishije. Akamaro ka epinari ku buzima ni kenshi cyane. Duhere ku kambere n'uko epinari zituma tureba neza, amaso meza, amaso mazima. Nk'uko nabibabwiye rero, kubera ya beta carotene na lutein dusangamo, byose bifatanyiriza hamwe gutuma amaso yacu areba neza. Iriya beta carotene by'umwihariko tuyibona muri epinari wabanje kuziteka. Bifasha rero abafite ikibazo cyo kubura vitamine A, kimwe n'abafite amaso atagira amarira, bikabafasha kuba bareba neza cyane. Ikindi kandi mu maso cyangwa se ku maso ifasha abantu bagira bwa buhumyi ubaho ugeze mu zabukuru, kuko buriya buhumyi ahanini biterwa n'igabanuka rya lutein mu maso. Kurya epinari rero bizagufasha guhangana n'iki kibazo niba usanzwe ukigira, binakurinde kandi ingaruka zo kutabona cyangwa se kureba nabi bitewe n'imirasire ikaze y'izuba. Hari abantu bajya kuzuba ugasanga nyine ntabwo ari kureba neza. Ikindi kandi ni uko epinari zidufasha mu myakura. Iriya potassium nakubwiye na vitamine B9 birimo bifasha abantu bafite ikibazo cy'imyakura, cyane cyane abarwaye ubuhumyi bwo kwibagirwa, amini abarwaye indwara yo kwibagirwa izi nka Alzheimer disease. Potassium rero by'umwihariko ni nziza ku mikorere y'ubwonko, ifasha amaraso kuba yatembera neza mu bwonko kandi bigafasha gutekereza neza, ugatekereza neza ndetse ukibuka, kwibuka, kugira ubwenge n'ibindi bitandukanye. Ikindi nakubwira ni uko epinari zidufasha kuringaniza umuvuduko w'amaraso. Ni imboga rero zifashwamo cyane n'uko zikize kuri potassium, ikaba izwiho kugenda igahangana n'ibibazo by'umuvuduko udasanzwe w'amaraso, akenshi uterwa no kuba sodium yabaye nyinshi mu mubiri. Kwiyongera kwa potassium bituma ya sodium igenda igasohoka ari nyinshi, bityo rero umuvuduko w'amaraso ukagabanuka. Ni imboga nziza ku bantu barwaye ikibazo barwaye hypertension cyangwa se umuvuduko ukabije, umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ikindi noneho epinari dufasha gukomeza imikaya. Kimwe mu bigize epinari ni ikinyabutabire kigira uruhare mu gukomeza imikaya cyane cyane iy'umutima. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko iriya kiriya kinyabutabire gifasha mu guhangana n'indwara y'imikorere y'umutima zinyuranye. Hanyuma rero ikongera n'ubudahangarwa mu magufa,
kongera rero ubudahangarwa ni ukuvuga ko wariye pinari byongera imyunyugugu mu magufa ziba iba ikeneye kuko ikize kuri vitamine K ikaba ituma amagufa yawe habamo calcium ikindi noneho siyo gusa kuko habamo n'umunyugugu wa manganese umuringa magnesium zinke na phosphore byose rero bigafatanyiriza hamwe mu kugira amagufa akomeye ameze neza cyane amenyo nayo abakomeye n'inzara zikomeye zimeze neza cyane kuko byose tubisanga muri epinari ushobora rero kuzinyuza mavuta makeya akanya gato hanyuma ugashyiramo akunyu rwose ukirira nta kibazo epinari zidufasha mu bijyanye n'imikorere myiza y'umubiri ubwinshi bwa proteine ziboneka muri epinari bunatuma akenshi abaganga bashobora kugusaba cyangwa kugira inama yo kongera epinari mu mboga urya mu ifunguro ryawe izira proteine rero umubiri usikoresha mu buryo bworoshye izi proteine zifasha mu gukura neza gukira vuba kw'ibisebe no gukora neza kw'imikorere y'umubiri sibyo gusa kuko dusangamo niyitwa tilakoyide iboneka muri epinari ifasha kuba wahaga vuba ntugire ikibazo cyo gusonza buri kanya bityo rero zikaba inzoga imboga nziza mu bifuza gutakaza ibiro hanyuma ku barwaye diabete ibi ku barwaye hanyuma ku barwaye ibisebe ibisebe bivuga n'ibisebe biza ahanini mu gifu ibisebe byo mu gifu izi mboga rero zizwiho guhangana nabyo sibyo gusa kuko binafasha mu kongera ingufu imyanya ikise inyama zo mu nda bikarinda kubyimbirwa ndetse no guhangayika cyangwa se gusanga mu nyama zo mu nda hangiritse iki noneho no kurinda imiyoboro y'amaraso epinari zibikora zifashijwemo n'ikitwa riteyine riteyine ikaba irinda indwara z'umutima ingese mu miyoboro y'amaraso no kuba imitsi ijyana amaraso mu bwonko imera neza ntiyangirike epinari rero muri make zifasha mu gusukura imitsi zikuramo bya binure cyangwa icyo twakwita urugimbu rubi cholesterol mbi hanyuma bikadufasha no kuba habaho gukura k'umwana cyane cyane ku mudamu utwite umwana uri mu nda bifashwemo no kuba zikungahaye kuri vitamine BNF ikaba izwiho gufasha umwana uri mu nda kutavukana ubusembwa butandukanye cyangwa se ubumuga akenshi ubwo busembwa bukunze gufata umwana uvuka usanga hari igihe yarwaye nk'ibibari cyangwa se ugasanga afite uburwayi bw'urutirigongo n'ibindi bitandukanye vitamine A dusanga rero muri epinari nayo ifasha cyane imikorere y'ibihaha by'umwana uri mu nda nayo rero umubyeyi asabwa kuyinjiza ku bwinshi urumva ko ku muntu utwite na nyuma yo kubyara niko ugenda ukenera n'amashereka ahagije rero usabwa rero kurya ibikungahaye kuri vitamine A na epinari sirimo hakaba rero ko zirinda kubyimbirwa muri epinari habamo ibirinda kubyimbirwa birenga 12 binatuma rero epinari ziba imboga nziza cyane za mbere mu kurinda umubiri kubyimbirwa byaba rero kundi ubyimbirwa wenda bibyara kanseri cyangwa se indwara z'umutima kurwara gute imitsi byose zino mboga za epinari zifasha guhangana nabyo ikindi noneho ku barwayi ba kanseri zitandukanye epinari ni imboga nziza cyane bitewe n'uko dusangamo ya vitamine BNF tugasangamo na chlorophyll byose bifatanyiriza hamwe rero mu kurinda no kurwanya kanseri zinyuranye harimo kanseri y'uruhago kanseri ya prostate ifata abagabo na kanseri y'umwijima cyangwa se iy'ibihaha sinasoza nakubwiye ku bijyanye n'indwara z'uruhu kuko epinari naho zirebaho bitewe n'intungamubiri zinyuranye ziboneka muri epinari ziragenda zigashyira hamwe zigafatanyiriza hamwe mu gutuma uruhu rwacu rurindwa rukarindwa ndetse na za ngaruka mbi zizanwa n'imirasire y'izuba ntizigere ku ruhu si ukurinda gusa kuko binafasha gusana ibyangijwe n'iryo zuba cyangwa se n'imirasire y'izuba bikanarinda uruhu rwawe kanseri zitandukanye imboga nziza rero ku mikurire y'umwana niba ufite umwana muto yagerageza zino mboga za epinari uzimuye kuko umwana wese utangiye gutangira amafunguro gufata amafunguro cyangwa se imfashabere ni byiza ko yahabwa imboga za epinari kuko ni imboga zoroshye cyane cyane zoroshye no mu igogora hanyuma umwana arazikeneye akeneye ziriya vitamine akeneye poroteyine n'imyunyungugu biboneka muri epinari ibi byose bifasha
mikurire myiza y'umwana yaba mu gihagararo ndetse no mu bwenge ni byinshi cyane navuga ku mboga za epinari ariko reka nsoreze aha ngaha iby'ingenzi nayibabwiye tuzasubire mu isomo ry'ubutaha nitwa Isabelle Usengimana mbashimiye mbifuriza kugira ibihe byiza mbararikira kuza gukurikira ikindi kiganiro kiri buza gutambuka kuri iyi cano kandi ubika no kureba ibiganiro byinshi twagiye twiga cyangwa se amasomo menshi twagiye twiga gutegura ndabashimiye bye bye munsi mwiza.